Hai hai bakunzi ba Mr. Joyinda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka makuru yacu tuyerekeze mu mugi mukuru wa Kinshasa ndetse bikaba bivugwa ko ibintu bimeze nabi bimwe birenze urugero aho ingabo za SADC ngo kuri izi sazemejwe ko zigiye kuza mu gihugu cya Congo zikafasha ingabo za FARDC ndetse kimwe nkuko ngo bamwe Tshisekedi yigeze kwiyambaza amahanga amwe namwe ndetse bikaba ngombwa ko ayo mahanga aza kwanga bitewe nuko izi ngabo ziri mu makosa kimwe nkuko umutwe wa M23 ugwaniririra ukuri Ayandi makuru tugiye kubageza mwebwe nta kindi musabwa mugomba gukora subscribe cyangwa se abone cyangwa se mugakubita commentaire ndetse mutibagiwe na share ikiganiro kiryoshye nta cyatumutagiha mugenzi wasiga ubundi tukagenda na tsano kwa tsano na wundi bageza makuru ni Mr. Joyinda TV kimwe nguko nta kijya gihindukaho ayandi makuru tugiye kubagezaho ariko munanone mutibagiwe kakazo jya kugira ngo ikiguri ikiganiro cyose twa prodinze kijye kibagereraho gihe ayandi makuru tugiye kubagezaho nuko izi ngabo za SADC zikimara gutangazwa ndetse zikimara kwemezwa I Rwanda na Nairobi biza kuza kwemezwa ndetse byaje kwemezwa ariko iyi inama uko ebyiri za izabaye nago zigeze zibyemeza ahubwo byabaye ngombwa ko iyi nama iza kwemezwa na Namibia ndetse ari nabwo ukuri izi ngabo za SADC ari nabwo yari yagiye muri icyo gihugu ndetse akaba ari mu mwuga mukuru waho nga muri icyo gihugu bikaza kuba ngombwa ko abantu benshi cyane baza kubitangaza ko ngo byabanje kubayobera ndetse Tshisekedi yabanje kwiyambaza amahanga yose ndetse n'ubutegetsi bukomeye busanzwe nk'Amerika ubushinwa ndetse n'ubufaransa biza kuba iby'ubusa aho ubufaransa Emmanuel Macron akimara kugera mu butaka bwa Congo yaje gutangaza ko ngo byanze bikunze ngo agomba kuzagira icyo afasha Tshisekedi ahasigaye ubundi iyi mitwe ikazagenda bamwe mu banyamakuru bakomeye ndetse ngo bavuga ijwi rikijyana baje kubaza uyu Christopher bamubaza impamvu bamubaza ibibazo birenga muri bitanu ariko nk'uko byanditswe ku binyamakuru bicacana hirya no hino nk'ikinyamakuru cya France 20 country cyaje gutangaza ibyo ngibyo ndetse biza no gushyirwa hanze byaje gutangazwa ko baje kumubaza ibibazo bya mbere na mbere ikibazo cya mbere babaje kumubaza baramubajije ati se nk'ubu Emmanuel Macron atagize icyakora ndetse agire n'icyo abafasha umwebwe mwabigenza ute Christopher yese avuga ko yese amusubiza byihuse ati yavuye hano abidusezeranyije kandi tuzi yuko ibyo yavuze ko atabishyira atakwanga kubishyira mu bikorwa kandi hataramutse hagize ikikorwa asigaye natwe ubwacu twazifatira umwanzuro w'ikibazo cyihuse ndetse tukazabitunganya mu mahoro kandi tukazakoresha ubushobozi bwacu kimwe nkuko bamubajije ati se kuri mwebwe n'iki mwifuza kuri Emmanuel Macron uyu akaba ari umuperezida w'Ufaransa ndetse akaba yaramaze n'iminsi ava mu gihugu cya Congo ndetse ari nabwo baje kugirana ibiganiro na nyakuba perezida Tshisekedi ari nayo mpamvu haje kwigwaho ingamba zikomeye cyane ndetse kimwe nk'uko yayise abasobanura ko byanze bikunze ngo izi nyeshyamba nuko kugira ngo bubake igisirikare gikomeye ndetse kinihagarareho kimwe nk'uko ibikoresho batabibuza ahubwo abasirikare baho abenshi atari karande ahubwo abenshi bajyamo batabigizemo umwuga ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ko Emmanuel Macron ngo yabanje kubwira Tshisekedi ko ingabo ze za FARDC ngo zigomba gukora zikakora arizo nyine ndetse bakirinda n'iyi mitwe yitwaje intwaro harimo FDLR ndetse na za nyatura ndetse na ADF ndetse na za Wazirendo ndetse iyi ni imitwe yose myinshi cyane irimo ikorera mu gihugu cya Congo nta kindi baharanira usibye ngo n'ubutunzi bwaho ubuhari ndetse ngo n'uwakigiyemo wese ari guteganya umugwano usesuye ngo niyifuza kukivamo ahubwo habi intambara zikomeye cyane ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ahubwo n'izi ngabo ziri muri iki gihugu cya Congo ngo zizi kurwana ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo n'amahuriro y'igisirikare cya FARDC ndetse binabaye na ngombwa ngo unashyizemo
unashyizemo n'umutwe wa FDLR ngo bakunda kujya bawiyambaza cyane kimwe nk'uko ngo igisirikare cya FARDC kigizwe n'ingabo za FDLR. Ibingibi ntabwo wakwiri gubishidikanyaho, ni ibintu twashakiye ubushakashatsi ndetse n'abasanzwe bakora ibya diplomasi ndetse ibya politike ndetse bakaba ari n'abasesenguzi mpuzamahanga bagaragaza ko byanze bikunze ngo ahubwo izi ngabo za FDLR nubwo zifatanya na FARDC inyinshi zikunda kubaca inyuma ndetse bikanaba ngombwa ko ngo zangiriza abaturage baho. Naho undi muntu bagezaho aya makuru ni Mr. Joy ndamwenye umwana utarasama mu cya ndetse akaba ari umwana wivukiye ari umwe ngema inka haha. Reka makuru tuyahere muntu uza mu garere k'ibiyaga bigarika yakivuye ya ruguru ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo ibintu byakajijwe umurego ndetse ngo Moyize Katumbi kuri iki gihe arimo ahirwa butware ndetse bikanavugwa ko ngo Tshisekedi ngo agomba kumushakisha byanze bikunze kimwe nk'uko ari gukoresha ubutegetsi ari gukoresha inzego z'ubutegetsi bukomeye cyane ndetse n'abamwongereje bose ndetse bikanavugwa ko Tshisekedi ubu yafatiye ingamba aba abo ari gukeka ko baba bavugana n'ibihugu batavuga rumwe ko yabirukana. Na wundi rero ubageza aya makuru ni Mr. John umwana utarasamanywe cyasha. Ayandi makuru tugiye kubageza mwebwe na kindi musabwa nimba ari ahantu habari kosa mujye mutwandikira nicyo commentaire zibereyeho, nimba ufashe umwanya ukareba video na commentaire nayo ibikenewe niyo nkunga ikomeye kuri twebwe ahasigaye ubundi tukabona ko mudukurikira 5 kwa 5. Na wundi ni Mr. Joinder ahantu hose muzajya muzandikamo Mr. Joinder asigaye udushaka tuvugane nta kibazo ahasigaye ubundi. Aya makuru nk'uko bisanzwe nuko byanze bikunze ngo muri aka gace kanuza ka territoire ya Bunagana nuko ibintu noneho bimeze nabi cyane cyane ngo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo bigeze habi wongere wumve ngo bigeze habi aho aho Moyize Katumbi uyu Moyize Katumbi tutibagiwe kubabwira ko mu gace yavukiyemo ndetse anabamo ni muri Gatanga. Muri Gatanga rero ngo kuri izi saha ngo abaturage baho bameze neza ariko muri Bunagana ngo ibintu byakajijwe umurego ndetse umutekano ni muke ni hafi ya nyawo kimwe nk'uko ngo ubutegetsi bwa Kongo buyobowe na Tshisekedi buri kugaragaza amaranga mutima menshi cyane ndetse kugira ngo babashe kwangiriza uyu mutwe wa M23 kimwe nk'uko M23 yatanze gasopo ku ngabo za Sadeke ko byanze bikunze ngo niziramo kazigeze ku butaka bwa Kongo ngo ko butazongera ngo M23 ko itazongera gusubira inyuma ngo hari kera ndetse kandi byanze bikunze ngo bagomba kuzahangana kugira ngo asigaye baharanira uburenganzira bwabo ndetse bakagira n'icyo banakora ndetse bakanakora n'ubwitange bwishi cyane. Ayandi makuru tugiye kubageza nuko tukimara kuvuga mu kare mu kace ka Bunagana nuko noneho abaturage ba usibye no kwangiriza abaturage noneho bari gufata n'abana bakiri batoya bakagenda babakuruhanga mu muhanda ndetse ibi bintu bikaba biri kubabaza imitima y'abantu benshi cyane ndetse ahasigaye ubundi reka makuru yacu tuyasoreze hano ahasigaye tuzajya tuyabagezaho kugiye mwe icyo musabwa no gukora ibyo twababyeyi ari mu kitari.